Niko se komisiyoneri, buriya cya gihe tubwiza ukuri kuri Gafifu, uri kabobo, nta kigenda cyawe, ukareka kubeshya abantu. Ase nta no kunsuhuza no Musuhuza n'ibiki we Marine mayibobo? Amagambo gusa. Ye baba, cyakora abahungu murabeshya. Akubeshya iki ariko ubundi? Ngo wambeshye iki? Eh. Ntabwo wibuka imigeri wariye? Ntabwo wibuka iki wakubiswe n'amazi? Ahubwo Yakumenetse? ubuhemu mwankoreye. Ye. Buriya n'ubu urimo uraza urenzaho ibyo bintu. Ubuhe buhemu? Ko Mwakwambwira ubu ngubu ati ahubwo nuko nta tafari mfite mwihangane. Imbere yanjye ngo nkume n'umutwe, wihangane, nanirwa kwihangana noneho. Ariko nimujya muhinduka. Iyo Muracyari uvugishwe. abasazi nka mbere se? Umusazi ninde wangigiraho? Ubonaga bari atari abarwayi wanzaniye, bankubitaguye bakamunda, buriya ni abasazi. Buriya Buriya se si iyo ni bazima? uvugisha ukuri ukavuga uti uku mundeba hano ndi Gafifi, nta kigenda, ndi umukene. Ndi Gafifi, mwaranyiyambaje. Tukwiyambaza mu biki? Wangegera ko rero waje gutereta. Mwaranyiyambaje. Ubeshya abantu ngo ufite amafaranga yo. Kuba narahuye n'umukobwa mwiza Niko wari se. urimo, nubwo ari ingegera nabonye ari nk'umusazi wigendera, ni ikosa nakoze? Nibura se ubu ngubu basubasha kurya? Urabona Ubona hari icyo utwo mbaye? kurya? Urabona Ariko narakobanye? shaka mbana we. Urabona Cyakora uri narakobanye? imbobo pe, ubeshya Banza abantu. undebe, urabona nsa nk'umuntu wishwe n'inzara? Ubu ngubu cyakora usigaye ubasha gufura. Mbere ntabwo nafuraga. Menye usigaye ubona Umuntu n'utwo yambara kurya. ikote atazi gufura. Ririya kote uzi ko narifurishaga muri rekirina hariya Wowe mu ayiwe, ariko Wabonaga ikote ryanjye, ahubwo mwaranariciye murananyishyura. Yego, banditse Muri bakwishyura. bunanyishyura. Marine. Uzi ko mwariciyeho igipesu, na sigaye ndyambara nta bipesu biriho? Yari risanzwe ricitse ari iry'imbobo. Ariko se mbabarira umbwire, za Marine. mbobo wanzaniye zisigaye zibahe? Ndikuzanira ariko wa Marine we. Ni wowe wazize, no si wazihuruje zikaza zikankubita? Ahubwo abantu nka bariya Ubundi reka koko. nkubwize ukuri, buriya narababaye kuba tutaragukubise ngo umeneke nk'umutwe, Eh, ngo wumve uko biriya ubaye. ntabwo byabahagije? Ayiwa we. Ngaho mbwira ubundi. Njyewe reka ndi Mwungutse kukubaza ikintu kimwe. Mwungukiye hehe? Ndimo Ni ndakubaza iki mwungukiye ijambo mu rimwe, Marine we. Kubera icyo utifashe ngo ubwize abantu ukuri ati nkundira uko ndi imbobo, nta kigenda, ukaza ukabeshya umuntu? Reka. Njyewe mfite deal, njyewe marururu, ariko Reka ye. nkubwire, burya iyo ubonye umukobwa mwiza, Ese ubu si uhera ngombwa Claudine byagenda mubwire gute? uko mbayeho. Ubu uhera Claudine byagenda gute? Eh? Ubu Claudine Ubu wasanga ubivuze yihishe nk'aho inyuma aha ngaha. Yewe wenda. Nawe uhari? Marine we. Uramuzanye se? Urabona ko uri umunyamitwe. Ubu Ntawe uvuga ndi ijambo umunyamitwe. yanyica. Nase, reka nkubwire. Ese Nawe ntabwo uri koko umukomisiyoneri? urabona nari guhura n'uriya mukobwa gute? Urabona nari kugenda nkamubwira gute, nagiye kubanza ngo mubwire uko bimeze, mubwire ko ndi umuntu urenze cyane? Hanyuma se ko mwahuye ntiyagukindaguye? Ariko sha, ibiryo Ariko byacu niwe wariye. wabigizemo uruhare. Ibiryo byacu wariye sha, Mbiruke. ndakureba nabikurutsa wowe kakubwa. Mbyitume se mbibasubize? Imbobo, cyakora ubyitume, wowe ukituma ku gasiba bakaku None se urashaka Ariko- nkora iki ko ugiye hari igihe kunyishyuza nicaraga ibiryo nariye? nagutekerezaho Byanarangiye nkaseka. kera. Ajya nicaraga gutya nakwibuka n'ububwa bwawe nkaseka, ariko nakifuje ko Claudine yaza akakumenera nk'uwo mutwe. Ariko banza urebe usigaye undeba, nanjye muze njye kubagaburira ibiryo byanyu murimo munyorera ngo mwanariye. Si ubu ni Iyi igiki nkweto kirenze? wambaye si plastique ubu? Plastique. Iki ngiki wanakigura. Ahubwo witonde, hari n'igihe naza no kugufunga. Ariko noneho mana Si ubwo we. uramutse usanze nta bintu byarahindutse, sigaye ndi umwe muri bari matangwe, wajya he mukankubitagura? Ahubwo nkaba ari ngiye mbasha. Kugira ngo icyamakaza utaranamubona, utanazi nimba ari bunaze, uhita usara ukamera Mba nk'umusare. nta bwoba afite, azi Eh, uko sigaye ameze, nta kibazo rwose. Yewe, ngwino rero fiancé wawe. Toka satani mu Ayiwe izina rya we. Noneho yabaye mwiza cyane kaka. Yabaye mwiza komisiyoneri w'imbobo. Ituzi nawe muje abantu. Kameze Imbobo. Wamushushwe we. Ntipfugashira Ibintu amenyo byaranyuze. wangegera we. Yewe, chéri Ibintu wawe. byaranyuze. Ese uyu mwahuye gute? Uretse nkubwire, imbobo narayihamagaye, nayibwiye ati ndashaka inzu. Umva aka kantu. Twumvira ijari akamaro. Noneho usigaye uri n'umusazi. Nuko se. Uzi nakibanye ndashaka inzu kugira ngo nyine twongere duhure. Wahindutse. Niyo noneho wumva se, ngo ntabwo ngo buriya ngo Ibintu ngo ntabwo. byarahindutse, ntabwo ari Umva ndakwasa nimba barananyibagiwe. Umunyamitwe. Chéri ninde n'uwo munwa wawe nk'uwo none? Usigaye Cyangwa nawe abasha musigaye kurya. mukundana sha? Oya, ngo usigaye abasha kurya. Ko mwari muhagararanye. Kandi kukubwira Ase impamvu nubibona. ko wowe Ese muzima. ese ubundi iki wakinkishije? Sinubibona N'abadundana, urabona ukuntu kiri kunjabata. Abo ese ntiwari Bari ukumbuye kumbaza. kugura. Uburakari wari None ufite se kiri cya gihe kumbaza? na n'ubu ngubu koko. None se uri Uzajya gupanga ugendana ikiraro n'abasazi. Ndi gushaka inzu. Uzajya ugendana n'abasazi nawe ubona n'ubwo ko nari nzi ko uri umwana mwiza, nagukunze mbona uri Ariko umwana none- mwiza witonda, umukobwa mwiza rwose udafite. Ese byapangu none uzi najyaga mbwira ubundi buriya ari story nakubwiye. Ahubwo uyu munsi nacunga n'abara ry'izindi. Noneho siko najyaga mbwira ngo papa na mama n'abakire, ngo ariko nubwo ngo uri umukozi wo mu rugo, ngo mfite ukuntu nzaguperezanta, ngo iwacu bakakwemera, noneho nkahita numva nawe nzahita nkwadopta. Wanyibwire ku by'urukundo rwacu kare kubwo bujarwa. Urukundo rwawe nande? None wamusikama. Ndamubwira ngo Si ubundi bwiyo utubwiza ukuri, oya. Yego. Noneho dutuze tuba abakobwa beza, iyo utubwiza ukuri Kuri iyi ukareka ukatubwira ati genda Marine. Noneho ukuntu yazaga nakura byibuka akarya uturyo nkwicariye umwobo. Waryaga nabi we. Reka nkubaze. Noneho arambwiye ngo yabyituma we. Reka nkubaze, sibyo? Ngo Ngo yabyituma hano. Uretse manze Kitume ku nkubaze, nawe uje gasomora. kunyishyuza ibiryo mwangaburiye. Yarabyo wishyuze, ariko turabigucyurira. Ahubwo afite Ese uricuza ko waragaburiye afite chéri wawe? ubudahangarwa, ibintu Erega. yari yagiye yabyituma none. Ese ntabwo wankundaga? Ase mani, waretse Ntabwo kunywa. wankundaga. Nimba unakundana Ntabwo wigeze unankunda, n'uyu mukene byari wongeye ukumbeshya. kunkoraho. Byari Njye ukumbeshya. siko nakundaga, Okay, nzi ko uri wenda umukire. narakubeshye ngo ndi umukire, ariko mu Nicyo mutima wawe cyatuma ukunda, kuko nanjye nari nta kantu na kamwe karyasi. kari karimo. Okay, wari karyasi. Cyakora usigaye Kuki warashize isoni. nakiriye yuko uri karyasi? Ariko ye Nuko Mwemera nawe wari uzi ko uri nakunda uri marine, karyasi. nari nkurenze, nakoraga Ubu amafaranga. byarahindutse. Ahubwo niba Ngo ukina ngo agakoro uhita umbwira nkwereke icyo ngo dukora ngo kuki duhite ngo twigendera. yabyakiriye, utabyakira se wari ufite ubuhe buzima we Marine? Ariko Iki reka kigoryi nkubwire. ntabwo wibuka kijya Ariko hari kutubeshya. igihe natwe twahoraga akanuka, nkavuga ni parufe urazi nuka Reka zavuye reka, i yabaga ari Burayi. agahuyu. Ntabwo wibuka iki Reka kigoryi yari kitubeshya ngo sawa. tujye kugurisha impyiko ngo tukaba abakire? Kimarara. Impyiko ntabwo ari we wazanye ibyo bintu, wowe ntabwo ari we wazanye Ngaho, ibintu by'impyiko, dore ntabwo ari bwa we busazi wabizanye, akajya navugaga. akambwira ngo Ndebe. uribuka wowe unyumisha. Ariko muri abasazi. Nimujya ubusazi bwanyu nibujya buceceka. Ubu ntabwo mukundana mwabibobo, ntabwo ari wowe Mufite wa muzimu bita turo wa sahari, ntabwo ari mugendana wowe nawe ngo bagukuyemo impyiko. Mugendana nawe, njye noneho ndabakubita mwitonde. Umva nkubwire. Oya, sinagukubita chéri, ndakwemera, nubizi ko Gashyiramo ngukunda. amenyo. Ariko bya binini na cya kindi kinini kibyibushye nk'ikidatekereza iyo bacyakiri hano. Amafaranga y'impyiko. Dore akanako. Dore ntumenyere, mereza amafaranga y'impyiko. Ngaho. Wakigwege, ubundi siyo mpamvu muri gusa neza, mereza amafaranga y'impyiko. Yeah. Ukubitane nyine nkubi. Oya we, ndakubita chéri. Mwumva amafaranga y'impyiko. Ndabakubita noneho, ntabwo ari bya bindi, ndabakubita. Ewe, muraho neza, amahoro y'Imana bane namwe. Mana isi n'ijuru, emera u Rwanda yarije abantu mwako. Arasagoze mu mafaranga y'impyiko abameze. Muribuka ukuntu byambeshye? Chéri, Waribuka ahubwo nkubita ukagabo turasubukura. umbeshye? Turasubukura. Okay. Abantu mwakunze isi yacu, twashakaga kongera kubibutsa ko duhari, ikindi ko dufite noneho imbaraga nyinshi zirenze. Ariko ndabanza kubasuhuza, mbanze ndeke nani itavuge. Muraho, mumeze mute? Umva mana, turabakumbuye. Ese mwe muradukumbuye? Katureka Mutubwire. n'umutekamutwe avuge. Mutekamo. Ah, muraho neza, ni wa musore wanyu wakubiswe, nawe ubu ngubu dore baracyashaka guhondagura. Nganzwa. Reka mubwire. So abantu rero Chéri, mwifuza yuko twongera kubakorera, tukabaha show nk'izo twabahaga, mutubwire. Nimubikora muri duniya y'ubutaha, aba bantu mureba hano muzababona, kuko njye mwari musanzwe mumbona mu minsi yashize, na Jason mwaramubonye, usibye Kagabo wacu utaragaruka, ariko muzababona kandi muzababona mu bintu birenze, babaha ibyishimo nk'ibyo twari dusanzwe dutanga twese. Murabizi turi team y'abantu bakorera hamwe, batanga ibintu byiza. So ababyifuza rero mushyire ko Abakumbuye indobo z'amazi. Yego sha, n'imigeri. Abakumbuye ka komiseri. Ariko ushaka nkubwire, buri gihe Ukumbuye nasangaga urukundo mfite akantu rutavangiye. k'akabara k'icyatsi. Noneho wahoranaga ino rya Ino rifite ikibazo, yego sha, n'akabara k'icyatsi ku itako. Ntabwo uri kumbuye, ariko nanjye hari igihe Ariko mwabonye ukuntu twarwanye. kino cyana kiri kuceka noneho. Ya, noneho Akasaka noneho ariya y'impyiko yaheye. Shemwa Twese mutabare. uyu Mutubwire. yari yayigiha. Mva urimo neza wabaye. Nkurikije uko mubona. Ahubwo urukundo ruhita ruzamuka Mugiye hejuru. kurinya ibiryo twakwaye. Nimukomeza kunyura Ako sha, ndabibasubiza. arabivuze numva. Nawe narazi. Umva, mutubwire Ate nimwe muri murishyuza buduhe ibiryo byo muri kuraje. 80 ko. Nimutatubwira ko mudushaka, mudukumbuye, Ubwo mukumbuye turabireka. Dorori na Claudina na komisiyoneri w'inganzwa w'akabwa. W'imbobo na We Queen. yabaye umugabo utazajya uzana bya Na bintu. Mabuja. Ibyo Queen. turabizi, ibyo uzabitwereka na mabuja Queen na Kagabo. Eka Kagabo ndagakumbuye nako. Kagabo Mabuja ariko Queen sha. ariko sha yari yararushye. Ariko njye warumumbuye kumpondagura. Ariko ubundi Ukumbuye se ubu ngubu kumpondagura. urakubiswe? Ariko reka mbabwize ukuri, Ahubwo nimba hari nahita umuhungu ubaho Bambabarire umeze noneho. nk'ukuntu Innocent yari ameze mu isi yacu. Namwica. Kandi babaho buriya. Babaho. Eh. Abaho abahungu babe ego. Cyakoze Babaho. murahinda. Babaho. Noneho bo Murahinda. Ni Kuki ukuri. wumva ko baba Babaho kuriya nyine. Oya, mu buzima Uwakinaga mu isi busanzwe. yacu, mu buzima busanzwe buriya abahungu babaho babeshya abakobwa. Oya, bababeshya. Eh, ariko wowe mwana wari icyana waracishe, utakiraririyeho ariko. wahoraga mu ikote rimwe, wari ufite akantu k'agahuyu, Mwaranaricisha. abandi Mwaranaricisha. batinya Imana. Ahubwo munanyice. Nanjye ishusho yanjye yaracitse. No, ngo Kuba atari jye ahandi wayiciye. Hepfo twamuvumbure ko ari komisiyoneri ku ijambo yavuze. Yavuze make. Hey, narayamennye, nakubise nk'umugeni. Ariko humura, tuzayunga. Abantu Ahubwo se uze badukunda. kuyunga, ahubwo Ikintu wagikoye. So, Witonde. Ese we, Ah. mbabwire, mu buzima busanzwe si byaba biryoshye kugira umugabo ukubita? Oya sha, ntabwo byaba biryoshye. Uzi ko nanjye utajya unkubita turamutse tuba, ahubwo najya nkudunda, Ahubwo buriya nkajya nkubwira ngo amahirwe. "Vayo hano, vayo hano nkwereke." Ariko ndabona Icyo mushaka kintu twikoreye. kudundana. Ngwino hano ndonde turebe. Ino umugabo ukubitwa mu rugo cyakora cyaba ari inzengere, ariko babaho. Baba ariko Baba ariko Ese urambwira ko uyu nguyu ataba yaragize umuntu inzengere koko? Oya pe. Baba? Oya, mu buzima busanzwe se ndi umubyeyi Uritonda. mwiza. Reka mbabwire, buriya abantu mureba filime mujye munakuramo n'inyigisho. Haba harimo, kuko habaho abagabo bakubitwa kandi bazira ubusa. Oya, ntabwo ari ubuse. Nk'umugabo nkawe, ukuntu wari umeze mu isi yacu, komisiyoneri, buriya wari no guhaha n'ikiro Uzi ko cy'umuceri. buriya ndi innocent no mu None se busanzwe. ugatunguka umuntu. Bitabira twe turi kuvuga mu isi Oya, wowe yacu. wivanga Mu iby'ubuzima isi yacu busanzwe. se buriya ho sinitondaga, naza akagutereta Ubeshya, iki kintu ntikiruzuye ra. Ubwira ko ufite amafaranga, ariko waraye ntabwo nari kuguvugisha. Reka nkubaze no. Navuga amafaranga. Igira Reka nkubaze. Kandi narabibonye ukunda rare. Reka maze nkubaze. Umwana ntabwo yuzuye, kiba gipfuye. Ese bundi abakinnyi bawe bagiye bakuru bazaduha icyo kiganiro nk'uyu ni uwe? Aje yumvaga. Umunsi umwe tuzabitegura, tuvuga ahantu buri muntu namukuye. Nasa ntabwo yuzuye. Yewe. Bye rata. Turabashimiye cyane abantu mwarebye ino video. Sinagenda ntababwiye ko muri Sunrot babafite product nziza zigabanya ibiro, zikavura n'ama infection. Za kiberi turi za kuzisiga. Kiberi. Amabuno bari kuyongera, reba sha, Banyasha. sha. Bagabanya mu nda. Cyakora warabyibushye mwana wanjye, umeze neza. Ndi kunywa muri Sunrot, ama Sunrot ari kunyitaho. Yego, wisize kiberi. Iyi kiberi iri Sawa, kiberi. Buriya mu mutwe. Ngarabuye mu mutwe. So mugendere muri Sunrot. Hari babone n'agati product iyo nyinshi. Wabyaye abana benshi, wenda kwa kundi hepfo hakagira utonyangirizamo. Hakamera nko mu isoko. Haregerana. Uregeranya, uregeranya sha. Mwene data Yitwa nahorobe. kitarasi. Kitwa Ariko kitarasi. noneho Kitarasa ari gutarasamo. Kitarasi, uratarasa shawe mboreya igi. Wabyaye ushyize he kariya ntabwo uragakoresha? Kari agati ndagafite. Uragakoresha iki mwana? Aho ngaho Kariya murangurisha. gasaba. Wabyaye rimwe nawe ucishije hasi, nanjye nabyaye rimwe ncishije Njye ntabwo hasi. nagakoresheje, ndakazi kubera Oya, nkoresha kandi sawa uzagakoresha. product zabo. Uzagakoresha. Ariko mbabarira, Ayo, wazatatarashije tutazibumbira shawe. rimwe. Oya. Kitarase bagutarasemo wenyine. Katumubwire nawe. Innocent. Hariho imiti y'akanyabugabo, ushobora no kuyikagura gitarasi, ugashyira umugore wawe akatarasa. Mutazashuka, ariko nzabanza nesitinge kuri chéri. Puka. Cyane, ahubwo boro yawe iyo katakebye, gafite umutwe ugakeba. Eh mana, mbonye muri urwo rwego. Cyangwa na katakebye. Waba ukora ntibigendeye. Koko. Urubaka ariko ngo wubaka Utansebya usenya. kuri Turakuvurira inyatsi. Utansebya- Ariko we utansebya nabwo kuri njye nawe chéri. twashinga akavuriro k'imiti, Ya tukajya Kinyarwanda. tuvura abantu inyatsi. Oya, ahubwo naba nk'umupfumu, sibyo wowe? Nta mupfumu usa nawe ubaho. Oya. Reka tugusize. Uyu mupfumu yaba arenze, yaba ari Njye nawe twakora ari ku rwego rwo akavuriro ka gakondo, sibyo? Twabatuburira sha, muvugishe ukuri, si twabatuburira. Njye reka nkubwire ko kuri nzi imiti myinshi ya Kinyarwanda n'utwatsi. Urayizi kuki? Ndayizi, ni ukuri, hari utwo nzi. Na za Kuva gaperi, najya kuva na mibirizi. Urawuzi? Umuti w'akagabo. Oya, kanyabugore. Akanyabugore. Wiyongeye. Ndakaguha. Innocent nawe akanyabugabo ndakamu Innocent Mutaza kuneza umugore mugatuma avuga ati "Ni ibiki ibyo, ni ibiki?" Noneho waza Okay. Oya, mugore wawe niyo udakeneye akanyabugabo. Yego ra. Ukeneye ayo mahushuka yawe. Asanga uko nkora bimuhaza. Abantu bo mu isi yacu kubyiyongera, waba ubuzima ugiye bwabo kumumubaga. bwarahindutse, babaye ababosi, babaye ababosi. Duhereye aha tugenda gutya, ubuzima bwagiye buhindukana kuri wa mama wundi utari aha ngaha. Yaranabyaye sha, afite ikibacu cyiza. Ngaho Kagabo baramushatse, Yarashatse yabonye umugabo, n'umugore. Ubu ni umudamu. Niyo bari Ngaho wa mumama wundi ngo ni queen, yabaye umubyeyi. Yarashatse. Iduka araguye, yaguze Hanyuma ibintu Sha, mujye wacu kumugura yaguze ibintu caguwa. byinshi bigenda baha caguwa nziza, ni Mabuja wacu umucaguwakazi. yahindutse. Yaguze n'ibisorori. Yewe. Mabuja na cano yarazamutse Naguze cyane. ibisorori. Yatsindiye imodoka. Ukuri kw'Imana. Ibintu Iriya modoka byarazamutse. turayikinisha mu isi yacu. Cyane. Turayifata. Igomba kuba muri buri video irimo, uretse iyi ngiyi. Ngaho Yabyaye twatsindiye impanga. Imodoka. Zarakuze. Impanga zarakuze, zigiye ku Ziriga. ishuri. N'agafaranga kariyongera. Uyu mumama, Eh, uyu mumama asigaye afite amaduka Yubatse menshi. uruzu rwa danger. Afite amaduka menshi. Na chéri yarabyibushye. Yarabyibushye. Yajya uvuga Claudine agashirana. Claudine, ariko ni hahandi Reka hawe. Imana yakoze Ubu uri imirimo. umusirimu ujya uvuga koko. Dusirimbe. Ni koko. Yakoze imirimo. Harya baserimba batesha? Bagira bati do. Umwana uzarwara imitsi y'amaguru. Ndabashimiye rero, turabakunda cyane. Bye bye.